Ifite Abanyarwanda beza, benshi kandi beza. Iyihe rero niyo nshaka? Mu makipe akomeye nayo, amakipe akomeye, amakipe ni iya mbere. Axel Kayizi. None se ikipe ifite Abanyarwanda beza ni iyihe se? Nta APR. APR ufite Abanyarwanda beza? Tubajye tujyemo. Abanyarwanda bafite ni abasaza. Tujyemo se. Ugereranyije se n'izindi? Ejo bundi muri CECAFA, none se Ufite umuzamu mwiza w'Umunyarwanda. Ukuyemo Nzira na Dawuda. Urumva, ukuyemo Nzira na Dawuda na Mbawoma, abandi bose ni Abanyarwanda. Bakinaga. Kandi bakomeye, bahamagarwa mu ikipe y'igihugu Amavubi. Iki gikombe ni mureka APR gitware, hatagira n'umuntu uzasakuza, nazamukubita n'iki rwose. Bareka APR ikizamure neza yitonze. Paveri mu izamu, Gilbert kabiri, gatatu Claude, Yunusu na Kerema muri axe, Dawuda ari aho ngaho, hakaza Ruboneka na ba Ramazani. Urumva, Gilbert uruhande rumwe, Muzungu urundi, Mbawoma yataka. Ubwo se murambaza iki? Ni muri shampiyona. Abanyamahanga ni Ni batatu. Ibi bintu Darko Novic, ahubwo abantu baraza kumugarukira, yakoze icyo bita kugira gute? Kureba kure. Kwanticipa. Yaranticipa. No, kubera Darko Novic umuryamyeho cyane. Ubu niwe bagiye kubona agaciro. Kubera ko yemerewe batandatu, agashaka n'abandi batatu babandi basigara basimbuwe. Wiki umuntu ubihombeyemo wa mbere yitwa Mashami. Ubu hantu ari Constantine ararize nk'akabebe. Kandi barakirise bagendeye kuri APR benshi, amakipe menshi Na Rayon Sport, ariko na Rayon agendeye Sport. kuri APR. Kuko APR Rayon bavuze Sport ifite bati, benshi. nk'ikipe y'Inkongwe ifite ijambo rikomeye, ubwo ibaguze natwe reka tumanure Reka imiriro. tumanure. Nimuhame hamwe rero. Ariko tuzana muri shampiyona. Ya. Mashami ararize, Mashami na Polisi muri rusange. Nta Banyarwanda afite pe. Mashami nta Banyarwanda afite. Erega nayo dushatse twayireba. Urebye ubwo Mashami byanze bikunze, uwitwa Rukundo we ntabwo yarigarukamo kuko ntabwo ari priorité mu izamu. Patience. Reka reka. Ni Niyongira. Patience Patience agomba agomba kongera kugaruka uko byagenda kose. Hanyuma ubwo no muri axe, umuntu bita Kwitonda ari agomba gusubirana umwanya byanze bikunze. Ari biragoye. Kuko ntabwo wakinisha abanyamahanga babiri muri axe, abanyamahanga uza gukinisha. Ndizeye Samuel na Samuel azagaruka. Samuel azagaruka, ariko na ari agomba kuba ahari. Uriya munyagana bamukuremo. Yakuba. Mu banyamahanga batandatu, icya mbere cyo ani Elijah agomba kuri mu kibuga nk'umwataka. Bigirimana Bedi. Imana Bedi ntagomba kuburamo. Musanga Henry, uyu Murundi kuri gatandatu, Batatu. ntagomba kubura kuko nawe uri mu rusizi bafite muzima. Ubwo se batatu. Kirongozi ntagomba kubura ku ruhande. Bane. Ubwo ni bane. Hanyuma Peter Garabavor umunsi azaba yakize. Nagaruka ni batanu. Ntabwo wamwicaza, ni batanu. Muri defense nakina undi mukinnyi w'umunyamahanga. Yakuba. Yaba Isa Yakubo cyangwa se Uzakina David Chimezi. na Samuel. Ubwo ni Yakubo. Ubwo ikibazo cyari gikomeye, bashira Fumande bo kuri kabiri. Abitwa Mandela, ba Senjobe, abitwa ba Odiri Cukuma, abitwa bande bose. Ba Arani Katerega. Efu yo ngiyo mu bigori. Ibi ngibi rero nibyo na Joseph yavuze, ariko n'abandi bagiye babigarukaho. Niba baraguzwe ari benshi abanyamahanga, vestiaire y'aya makipe iraza kumera gute? Umubano ese amakipe arahemba abo bakinnyi bicaye? Ese abakinnyi bo baremera guhembwa badakina? Amadivorce ntabwo ari butangire kuba? Akada ibyo ngibyo kuri Polisi na APR, ibyo kuri Polisi na APR rwose nta kibazo. Abantu bagiye kubihomberamo. Oya, se, hari ikibazo. Ndakubwiye ngo Hari abakinnyi batakwemereza uragiye uzanye iyo umukinnyi, comfort zone. uvanye umukinnyi muri Mali, uramubwiye ngo twebwe nka APR turashaka gukinisha muri shampiyona, mu gikombe cy'Amahoro, wenda na CAF Champions League. Nta mukinnyi. Niwe mukinnyi tuzagenderaho. Nta Reka mukinnyi. nkubwize ukuri. Nta mukinnyi muri iyi shampiyona ufite urwego rw'iyo myumvire. Hano abakinnyi bose bahari muri iyi shampiyona yacu, Abanyamahanga barayifite. Iri semi professionnel, wallahi wa rasulullahi. Urumva, nta mukinnyi wahembye amadolari 5000 adakina. Urumva, ngo azajya kukubwira ngo uko ntakina, ngo carrière yanjye ngo urayishe. Ntawe. Ahubwo Imyaka 20 ama ekipe yakagombye kuzungukira mu gukinisha abanyamahanga, akabona amafaranga nk'izi za Rayon na za Musanze na za Mukura, wenda n'amafaranga yinjira ku masitade bakiriye imikino, niyo azabihomberamo. Ashaka igihe. Kuko kubahemba bizaba bigoye. Ni cyinshi ariko ntikingana ku munzani, biratandukanye. Uko ari cyinshi kuri APR na uko ari cyinshi kuri Rayon na za Mukura na za Musanze na za Kiyovu n'ibindi, siko bingana Urambwira ngo n'izi navugaga. Umunyamari Mamadou Lamine Ba, uzamubwira ngo rero ntabwo uzaba ukina imikino yose cyangwa uzaba ukina imikino mike. Ngo uzajya uhembwa gusa. Kubera ko uzajya uhembwa gusa, ngo nta kibazo. Ndakubwiza ko ejo muri Super Coupe akibona atakinye byateje ikibazo. Azabikoraho iki? Yicaye Azabikoraho muri iki? stade. Iryo tegeko ko ritari rihari byibuze ngo ajye gusinya amasezerano. Azasesa amasezerano. Urumva? Nyine niyo tuvugira amasezerano. Niyo tuvugira iyo vestiaire. Ndabazi Abanyafurika Abakinnyi bene wacu, ndabazi. badakina nibo bagira uruhare, nk'uko Joseph yabivuze, mu kwica vestiaire y'ikipe. Iyo wishe vestiaire y'ikipe, egare umusaruro uhita ubura. Niyo batatandukana, ariko abakinnyi badakina ntabwo bishimira abakina. Ikindi kandi Ubu ngubu byaratangiye ikindi mu kandi makipe. wumve ahantu bigoye, uwo mwanya abo bakinnyi badakina barimo, hakaba harimo Abanyarwanda uzakoresha, kuko ntabwo Abanyarwanda 10. Nk'ubu afite Abanyarwanda 12, kuko afite abakinnyi 26, afite Abanyarwanda 12. Ntabwo aribo rero yazashingira, akeneye kuzanamo abandi Banyarwanda baza bagasimbura abanyamahanga batazajya bakina, kuko ntabwo batunga abo bakinnyi badakina kandi bari mu mwanya w'abakinnyi bakaba bakoreshwa. Urumva ahantu bigoye? Hamwe hamwe rero za AS Kigali zibamanuke, ba Rwabuhihi hano n'abitwa ba Eric Gasongo, bangendaho bitwa bande shaye bane, muhame hamwe murebe. Ayo sigaye na Kiyovu. Kiyovu rega nayo ifite abanyamahanga. Baho ku isa ntibahari. None se Kiyovu ifite Makenzi, ifite Okwi, ifite ba Cedric, ifite abitwa ba Osman ba Gabon. Ikibazo gato gusa cy'impanuka, ariko nta gikuba cyacitse, bameze neza, nta kibazo. Hanyuma se gahunda iracyari ya yindi, ni ugenini kama nyumbani? Ah, aho izaba imeze nka away, nta gishya. Iyo niyo slogan, ugenini ni kama nyumbani, nibyo muzabona ku cyumweru, ndabyizeye rwose, nta shiti. Hanyuma rero akazi nyine tuze kwenjoyinga intsinzi muri retour. Hanyuma Jangwani, uranyumva? Ndakumva neza, ndakumva neza. Hari amakuru naraye nkabusa ahantu hano hanze kuri iyi mihanda, ngo ndagira ngo ugenere ubutumwa mukeba wawe wa Rayon Sport binyuze mu bafana bayo. Hari umuntu wambwiye ngo batangiye kujya gufata imyenda hariya ku ruganda rwa Zamu, ngo yarahageze, ngo abareyo biteguye gushyigikira Zamu, bareba match aho izaca hirya no hino, ariko ngo banitegura ku mukino wo kwishyura kuzaza bambaye imyenda ya Zamu, ngo kugira ngo bayishyigikire, kubera ko barabona ngo nta bushobozi. Gira ubutumwa ubagenera. Urubanza rwakunaniye ururaga umwana wawe, ufana umunyantege nkeya mukajyana cyangwa mukababarana. Aha icyo nababwira ni kimwe gusa: ntabwo tuzabaha amahirwe namwe azatuma baza kuza kureba retour, kuko match irarangirira muri aller. Zihita zo muri aller zonyine zizabaca intege zo kwirirwa baza. Ariko se bananiwe no kugura izabo, barajya kugura izazamu? Ariko numvise ko ari inkunga Zamu yabageneye, ko si impamya byo kwishyura byo, ntabwo waba utaragura izawe ngo ujye kugura iz'abandi. Icyo nababwira gusa, ayo mahirwe ntabwo APR rezo ifite amahirwe namwe, kuko nabibabwiye, gahunda ihari ni imwe, ni ukwangisha abantu amakipe yabo, bagasigara ari abasiporutifu gusa bakunda umupira. Ariko ibyo gufana amakipe byo ntabwo isezo APR kimpamya neza ko iyo gahunda ifite ayo mahirwe yo kuzayabaha. Ntayo, ntayo, ntayo. Club Giant, Club Giant. Club Giant, urimo uravugana n'uwo bita mwenyekiti wa wasemaji, semaji la mabingwa, semaji la group stage. Club Giant uzayibona ku cyumweru, Ruvuyanga. Hanyuma se urasubira Dar es Salaam cyangwa turawurebera hariya kwa Jesus? Of course, of course, of course. Kuwa gatandatu hadagize igihinduka rwose, ndimo ndadiringa ndebe ukuntu nabigenza. Haracyarimo utubazo duto tujyanye n'akazi, ariko ndibaza ko kuwa gatandatu nzaba namenye uko gahunda zimeze. Bishobokeye kuwa gatandatu nararaye. Asante sana, Club Giant, umunsi mwiza. Asante sana namwe, akazi keza, Ruvuyanga, murakoze cyane. Msemaji. Msemaji wa group stage. Msemaji wa group stage. Nuko bimeze. Hanyuma Ruvuya, hari amakuru namenye muri APR. Ku muntu ukurikira rwose imyitozo yabo, hari impinduka zishobora kuzabamo ku munsi wo ku cyumweru rwose bakina ikipe ya Azam. Bishoboka cyane wenda ko umutoza Darko Novic hari icyo amaze kubona muri bamwe mu bakinnyi, cyangwa se na feedback yagiye imugeraho, wenda impamvu adakinisha abakinnyi mu buryo bwo kubakinisha mu myitozo bamaze iminsi bakora. Barahamya ko rwose bita Richmond Lamptey agomba kubanza mu kibuga byanze bikunze, kubera ko umuntu bita Ramazan Nibizi yamushyize ku ruhande, ntabwo ari kumukoresha cyane. Ahubwo muri médiane ni Dauda na Ruboneka na Lamptey. Rwose uwo muntu yambwiye ngo byararangiye, asa naho yamaze noneho. Lamine Ba se ko niwe yavuze? Azakina none Lamine Ba nawe, kubera ko Gilbert ngo amaze iminsi adashobora gutanga assist, adashobora gutera mu izamu, adashobora gukora passe nziza. Unyibukije igifana cyavuze ngo agira icenga rimwe. Bagenda yobetse umutwe. Umutoza Darko Novic nawe ngo yarabibonye, yamushyize ku ruhande, yazanyemo Mamadou Lamine Ba, kuko ashobora kumukinisha kuri 11. Aho ikibazo, Lamine Ba nawe ngo ntabwo ngo Lamine Ba yabwiye umutoza, amubwira ati: "Jyewe ibintu byo kunyaranja umpengeka, ntabwo ari jye. Njyewe nshyira mu kibuga aho nkina rimwe rimwe, nibinanira uzajya unyaranja." Ariko nabwo birashoboka, umukinnyi ukina ku 10 burya no kumuhengeka kuri 11 akaba yakina ya false wing, tuba tubibona nka Haruna bajya babikina. Barashaka 10. Ukavuga ati kina gato ku ruhande, ariko ukinamo no hagati mu gihe wenda dufite umupira, akamubwira uko abikora. Ariko rwose kuri 11 ngo Gilbert bamushyize ku ruhande, ari kuhakoresha Mamadou Lamine Ba cyangwa se uwo bita Godwin Odibo. Godwin Odibo nawe ngo ari kuhamunyuza, kuko ashobora kubanzamo Godwin Odibo na Mamadou Lamine Ba ku mpande, cyangwa se na Mamadou Lamine Ba na Olivier Muzungu kuri 7. Ariko Gilbert we ngo ni ku ruhande, mu myitozo ntari kujyamo, ntabwo amukoresha rwose, ngo yatekereje kabiri abona kuri azamu mushaka kumugora.